ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo, bifurije amahoro y'Imana, bifurije intangiriro nziza z'icyumweru, kandi iki cyumweru kizabera icyumweru cy'umugisha, kizabera icyumweru cyo gusarura, kizabera icyumweru cyo gufungurirwa amarembo y'umugisha mu byo mukora byose. Muri kumwe na Fulgence Mutabaruka, tugeze ku gice cy'ijana na 44 cy'Irimfasha ry'Umunsi. Turasoma ijambo dusanga muri rwandiko rw'Abaheburayo igice cya 13:8, haravuga ngo Yesu Kristo uko yari ejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora iteka ryose. Amena. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Yesu Kristo ni yeye yure jana na leo na hata milele. Haleluya. Uyu munsi wa none tuganira ku ijambo rivuga ngo Yesu ntahinduka. Yesu ntahinduka. Iyo dusubije ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 26, tuhasanga amagambo avuga ngo Imana iravuga iti, turi umuntu mu ishusho yacu ase natwe, batwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo y'isi yose n'igikururuka hasi cyose. Bivuga ngo ahangaha ni Imana mu butatu butagatifu, Imana Umwana ari we Yesu Kristo, Imana Umwuka Wera n'Imana Data. Yesu Kristo yahoze icyo gihe kandi umunsi wa none aracyariho. Yesu Kristo ni we wanye n'Abisirayeli ku nyanja itukura barambuka. Haleluya. Ni we wabanye nabo mu butayu mu buzima bukomeye. Yesu Kristo ni we wabanye na Saduraka na Meshake na Abedenego mu itanura ry'umuriro. Yesu Kristo ni we wabanye na Daniyeli mu rwobo rw'intare afunga iminwa y'intare izasaya. Yesu Kristo ni we wabanye na Dawidi mu ishyamba. Haleluya. Ni we wamugize umwami. Yesu Kristo ayahozeho, ni we wenyine udapfa. Tujya tubona hano muri iyi si haba abami bakomeye, ariko igihe cyabo kigashira, igihe cyabo kikarangira, bari bafite amazina y'ibihangange, bafite amazina adasanzwe. Haleluya. Umuntu ashobora kubaho ari umuntu ukomeye ariko yakarangira, ariko Yesu Kristo ntapfa, ntasaza, ntahinduka. Uko yahoze kera ntajya ahinduka, ntahindurwa n'iminsi, ntahindurwa n'ibihe. Aracyafite umutima wuzuye imbabazi, aracyagira neza. Yesu Kristo wakizaga indwara n'uyu munsi wa none aracyazikiza. Yesu Kristo aracyirukana abadayimoni, aracyabuza imbaraga z'abakonikoni, aracyabuza imbaraga z'umwanzi. Yesu Kristo aracyakora kugera n'uyu munsi wa none. Yesu Kristo aracyavana abantu mu byaha. Yesu Kristo aracyatanga agakiza. Yesu Kristo aracyahindura ubuzima bukakaye. Yesu Kristo aracyatanga ihumure. Yesu Kristo aracyakora kugeza n'uyu munsi wa none. Ijambo atubwiye ngo He is the same yesterday and today. Abantu bajya bahinduka, ugasanga uko umuntu ejo yarari ugasanga ntabwo ariko ari umunsi wa none, ugasanga yahindutse. Ariko mu Cyongereza yavuze ngo uko ari ejo n'uyu munsi niko akiri, until now, kugeza n'uyu munsi wa none. Uko yari ejo hashize n'uyu munsi niko akiri. Aracyafite imbaraga, aracyaganje, aracyategeka. Haleluya. Aracyavuga ijambo bikaba, aracyategeka bigakomera. Aracyari umwami, aracyari ku ngoma, ntawe uzamusimbura. Ongera umwizere Yesu Kristo ko yari ejo n'uyu munsi niko akiri. Mbifurije amahoro y'Imana, muhahe muronke. Reka mbasengere, nsenge mwene Data, reka yongere yizere kandi amenye yuko uko ari ejo n'uyu munsi ni kuri. Uracyabasha gukora byinshi mu byo tuvuze, ndetse n'ibirenze ibyo tuvuze ubasha kubikora. Mugire neza abona imirimo yawe ku izina rya Yesu Kristo. Amen. Mugire amahoro y'Imana.